hano ntago tunyuzeho filime Inzira y'umusaraba. Hano niho tufatira ibitekerezo by'abafana b'Inzira y'umusaraba, tukarebera hamwe comment ndetse n'inyunganizi bagenda baduha. Turaza kubashyira link muri comment, muze kugenda mwumve byinshi kuri Iribagiza. Hello fellows, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Nk'ibisanzwe ni Bigiye channel, ni Bigiye 13 Empire. Mukore subscribe, like, share na comment. So guys, uyu munsi nkuko mubibona yo mutitubona imbere ya kamera mu munsi ko tugiye kuvuga ku bakunzi b'Inzira y'umusaraba. Ikintu cya mbere tugiye guheraho n'abantu bari kwitiranya ibintu. Gusanga just utarafungura content ntiwarebye ibirimo ukihutira kujya muri comment ukandika hano ntago tunyuzeho filime Inzira y'umusaraba. Hano niho tufatira ibitekerezo by'abafana b'Inzira y'umusaraba, tukarebera hamwe comment ndetse n'inyunganizi bagenda baduha. Rero nimo kabyitiranye muvuge ngo biyitiriye Inzira y'umusaraba, nago twitirije Inzira y'umusaraba kuko nta na rimwe urazi ugasanga hano hariho filime itandukanye n'Inzira y'umusaraba kandi itari Inzira y'umusaraba. Ibyo tuvuga ni Inzira y'umusaraba, tugenda tuvugiramo hamwe Inzira y'umusaraba abasitari baba baragiye banyuramo, tuvuga amateka yabo, niho musanga tuvugamo bansabi, ba papa sava, ba mama sava n'abagiza. Abantu bakomeje kugenda batubwira ngo tujye tuvuga cyane ku bakinnyi bakina mu Inzira y'umusaraba twabavuzeho. Abantu bakomeza kutwishyuza Iribagiza, turaza kubashyira link muri comment, muze kugenda mwumve byinshi kuri Iribagiza. Abo tutarabakoreraho ni Cyusa, Isimbi n'abandi benshi na mama Cyusa, abo bose tuzagenda tubavugaho. So reka tugaruke rero ku busesenguzi ku Nzira y'umusaraba, aho tugenda dusesengura tukarebera hamwe se nibiki abafana bakeneye, nibiki twakongera, nibiki twahindura. Uyu munsi rero tugiye gutangira twibaza ati ese Iribagiza baba bamenye ibyo nkuko twabibonye mu gice cyatambutse ejo cya 67 twabonye Isimbi yiyorobeka kuri ba Iribagiza, araza bigiraho umwana mwiza. Ese wo kubibona Isimbi yaba yahindutse cyangwa ari kwiyoberanya yigira umwana mwiza kuri ba Iribagiza kugira abashe kuba yabahemukira? Icyo ni ikibazo cy'amatsiko cyane twe twibaza. Turaza no kurebera hamwe ibyo abafana bo ubwabo nabo bibaza bafitiye amatsiko, gusa turabireba mu kindi gice ntago ari muri iki gice. Aho turaza kurebera hamwe comment mwagiye mutanga zijyanye n'ibyifuzo byanyu. Ikindi kintu kirimo ari twese turi kwibaza, igice cyacu cyarangiye Iribagiza avuga ko abagizi ba nabi bagaragaye kandi n'uwabatumye yabonetse. Ase kuriya Fabiola yahise agwa muri koma agafeitinga, niko twabyita. Kari akantu gashobora ko ubwako guhita kabikimenyetso. So guys, ibyo ni ibintu twese dufitiye amatsiko, dushobora kubisanga mu gice cya 68 kiraza gutambuka uyu munsi nkuko tubyiteguye twese. Tugiye noneho rero kuvuga kuri comment n'ibitekerezo mwagiye mutanga. Turajya dusoma comment umuntu yagiye atanga, tunavuge uwayewe. Comment ya mbere twahisemo, suko nyine ntango twavuga comment zanyu zose, tureba comment zijyanye n'ibyo abantu bo bafite amatsiko cyangwa ibitekerezo byabo baba bagiye batanga bitewe n'ibyifuzo bifuza, bavuga ati nje ndifuza ko muri episode ikurikira byagenda gutya. Uwitwa ufite amahoro Chantal yanditse ati ngiwe ndumva Fabiola yamenyekana akaryozwa ibyo yakoze, ababyumva nkanjye mu like mwazi muhundagaje pe. Icyo ni icyifuzo cyitwa ufite amahoro Chantal. Nimba nawe ari kubyifuza uraza kutwandikira muri comment, unatwandikire nawe ibindi waba wifuza. Icyo ni igitekerezo kuva ko ufite amahoro Chantal. Ibi bitekerezo rero muduha nibyo twebwe tugenderaho dukora story, kuko tuba dushaka gukora ibintu bihuye n'ibyo mwe mwifuza. Niyo mpamvu kujya muri comment ukandika comment biradufasha, bikanatubwira nyine icyo twatanga, product twatanga. Uwitwa Mukamana Claudine we yanditse ati Iribagiza na Cyusa bazibanire mu buzima busanzwe apana ibya filime. Ku bantu bakurikiranye icyegeranyo kuri Iribagiza ni umumama afite n'umugabo. Rero iki cyifuzo cya Mukamana Claudine cyuko Cyusa na Iribagiza babana, nta mahirwe tugihaye na make, nubwo twavuga ngo 10% ngo cyangwa 15%.
ni amahirwe n'amakeya tubihaye. Uwitwa Uwimana Josiane nawe ati Fabiola akwiye gufungwa akaryozwa ibyo yakoze. Uwo nawe nicyo cyifuzo cye yifuza, kandi ni icyifuzo gihuriweho n'abantu benshi. Abantu benshi baravuga ati Fabiola akwiye kuryozwa ibyo yakoze, ari naho mpamvu twavuze ati ese koko inkuru y'uko abahemukiye Cyusa babonetse Iribagiza yatanze, haba hari umusaruro igiye gutanga, haba hari icyo nyine igiye guhindura ku byifuzo benshi bafite byo kuvuga ngo Fabiola afungwe, ngo ajyanwe muri gereza n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Undi witwa Mukaneza Serafine yanditse ati amasengesho ya Kanyana ni ingenzi, igihe kirageze ngo Cyusa umenye umukunzi wawe nyakuri. Ibintu bigikomeje kugorana nyine twese nicyo cyifuzo kindi kirimo hano muri comment cyagiye kigaragara cyane. Abantu bose bari kuvuga ati Cyusa amenye Iribagiza, abandi bakavuga ngo Iribagiza ngo kirabashe kwibuka nawe amenye Cyusa. Nyine bikomeje kuba urusobe. Dusenga tuvuga ati hatagira indi kidobyiza, dore ko twanabonye Isimba avuga ko agiye gutegura kandi gapangu twese tutazi. So guys, ibi nibyo byifuzo, ni ibyo bitekerezo by'abafana twabashije gufatamo. Ni ibitekerezo by'abantu bane, witwa ufite amahoro Chantal, Mukamana Claudine, Uwimana Josiane na Mukaneza Serafine. Rero kuba wowe tutakuvuzemo hano suko nawe utatanze comment, sinuko nawe tutabashije kureba ibitekerezo byawe, ahubwo tuba twarebye ibyo abantu benshi bahuriyeho. Abantu benshi mwagiye mwifuza ko Fabiola yafungwa, abandi ko Iribagiza na Cyusa bamenyana. Nibyo byifuzo byiganjemo cyane. Rero tureba ibyifuzo biba birusha ibindi ubukana. So sinuko abandi bamwe mutatanze ibyifuzo, namwe tuzatugenda tubagarukaho. Tugeze rero muri wa mwanya abantu benshi bagiye bagakunda bakavuga ati ngewe ushize si mwamvuze. Reka turebe rero wowe wanditse ati bushize nago twakuvuze ngo abantu ngo baba bateye comment bwa mbere. Hari nabo nagiye mbona umuntu yanditse muri comment akavuga ati ngese ngo ko mwese muvuga ngo mumpe like ngo ninjye wa mbere, ngo tuzajya tumenya aba mbere gute? Aba mbere rero twebwe turabamenya. Burya nubwo wowe ushobora kujya muri comment ugasanga abantu banditse ati nje ndu wa mbere ngo mumpereze comment ya, ushobora kuzura wa mbere ariko hari uhageze mbere akakurusha amasegonda makeya. So tugiye kuvuga abantu 10 babaye aba mbere ejo gutera comment kuri episode ya 67. Uwa mbere yitwa Bianca Denise. Bianca Denise niwe muntu wa mbere, niwe top commenter wateye comment ku munota wa mbere, ku isegonda rya mbere filimi kijyaho. Hakaza uwitwa Masengesho Claudine. Masengesho Claudine yaje akurikiwe na Bianca Denise, nawe niwe wabashije gutanga comment mu bantu ba mbere. Hakaza uwitwa Ngiruwonsanga Lauline. So abo ngabo ni batatu tumaze kuvuga, turagaruka mu kanya tuvuga n'abandi. Mbibutsa ko iyi ari B13 Empire, mugomba gukora subscribe, mugakora like, share ndetse na comment, kuko vuba hangaha tugiye kujya tunyuzaho filime yitwa My Evil Sister in Law. So guys, muzatubabarire muyikunde, mukore share, kuko azaba ari filime nziza kandi irimo inyigisho nyinshi zitandukanye. Okay, hari umuntu wigeze kutwandikira muri comment ngo tujye tuvuga 10 ba mbere, ngo tunasome comment baba bagiye bandika. Nago byadukundira kuko comment twe dusoma twazibabwiye ni comment twamenye n'ibitekerezo by'ibyo mwebwe mwifuza. Uwa kane ni witwa Umulisa Mimi Diane. Umulisa Mimi Diane niwe wabaye wa kane mu gutanga comment Inzira y'umusaraba igisohoka. Nshimiyimana Nixon ni uwa gatanu mu gutanga comment ku Nzira y'umusaraba. Hakaza uwitwa Niyomugabo Eric. Niyomugabo Eric ni uwa gatandatu, nawe yabashije gutanga comment mu bantu 10 ba mbere filime Inzira y'umusaraba igisohoka. Niyomugabo Eric ni uwa karindwi, Nyiransabimana Valentina ni uwa karindwi. Akaza akurikiwe na Belize Mukamasengesho wa 8. Hakaza uwitwa Nsabimana Alexandre niwe wabaye wa 9. Hakaza n'uwitwa Mutuyimana Fabiola.
abo ngabo nibo bantu 10 babashije gutanga comment ku mwanya wa mbere. Comment zanyu namwe tuba twagiye tuzireba, benshi muri mwebwe mwagiye muhuza ibitekerezo nabo twavuze hano hejuru, niyo mpamvu ntago ari ngombwa ko twavuga ngo uyu yanditse no comment no, ahubwo biba byiza ko uba wakwiyumva ukamenya ko nawe tukuzi kandi tukuzirikana. Rero muharanire ko twabamenya nk'abafana b'Inzira y'umusaraba, mukajya mubasha kuduhereza ibitekerezo byanyu. N'ubundi umuntu utanga comment cyane ukomeje kuyobora abandi muri filime nyarwanda yitwa Simpa. Uyu munsi turaza kubashyiriramo uwo muntu, turaza gushyira muri screen zanyu muraza kumubonamo, kuko ku munsi w'ejo yabaye umuntu wa mbere wahawe like nyinshi muri filime La Vie. Tugiye noneho kuvuga abagize like nyinshi. Rero kugira like ziza gute, ni kwa kundi usanga umuntu yanditse akavuga ati mbaye uwa mbere ngiye ni mumpe like. Uyu munsi tugiye kuvuga abaje bakaba banagize like nyinshi. Hari uwitwa Bianca Denise, ari nawe wabaye uwa mbere mu gutera comment ku Nzira y'umusaraba. Bianca Denise yagize ama like 487 kugeza kuri ubu ngubu. Zishobora no kuba ziyongeye, zishobora kuba zigeze nko muri 500. Ubwo twacekingaga yari afite like 487. Hagaza uwitwa Masengesho Claudine, n'ubundi uko bakurikirana uko bose uwa mbere yari Bianca Denise mu bateye comment, aza kurikirwa n'uwitwa Masengesho Claudine. Abo ngabo nibo bari bafite like nyinshi kurusha abandi. Bianca afite 487, Masengesho Claudine afite 439. Abakunda like rero namwe mujye muhagera mbere, kuko iyo hageze mbere abaza nyuma yawe nibo bagenda bashyiraho izo like ubushaka. Noneho rero reka dusoze tuvuga ati muze kutwandikira hano munsi muri comment, mutubwire n'ibindi bintu twajya tubabwiraho mwifuza ko twavugaho bijyanye n'Inzira y'umusaraba, muduhereze ibitekerezo, ibyo mwifuza byahinduka mu Nzira y'umusaraba. Ibyo byose twagenda tubyigaho kandi bigakemuka kugira mukomeze kuryoherwa na filime yacu. Tubibutsa kujya muyisharinga, itambuka kuri Big Family TV, ntagitambuka ahangaha niho tuvugira ibitekerezo mbisubiramo, tukanerebera hamwe bamwe mu bantu baba babashije nyine kutwereka ko bakunze filime yacu. Siho rero tunyuza filime Inzira y'umusaraba. Filime Inzira y'umusaraba itambuka kuri Big Family TV. So mwakoze kubana natwe, tubibutsa gukora like, share na comment. Ikiganiro nakagaruka. Bye bye. Eze ko mushiki wa Cyusa aza akatuzanira ikimenyetso, tubona mushiki wa Cyusa aje twarishimye cyane. Abyo nibyo tugenda tureba muri comment. Cyari ikintu bisharuye ku kuguru kw'iburyo, mushiki wa Cyusa na Iribagiza bisharuyeho kera, barangiza bagatwika. Icyo kimenyetso cyaragaragaye, twumva ko mama Isimbi na Fabiola bagiye guseba. Ririya ni isomo rikomeye cyane, ni ukwerekana ko burya buri wese afite intambara arwana hano ku isi. Bitwereka hey fellows, welcome back to my YouTube channel. Ni Bimiri nkuko musanzwe mubimenyereye. Iyi ni Bimiri Satin Empire. Ndabakunda cyane murabizi kandi mbahoza ku mutima. Aba diaspora badukurikirana bari mu bice by'ibindi bihugu bigiye bitandukanye, namwe turabakunda cyane. Imana igenda ikomeza kubafasha, ko namwe muradufasha cyane. Tugarutse nanone ku Nzira y'umusaraba. Uyu munsi nta gice runaka turi bugende tuvugaho, ahubwo tugiye kuvuga kuri reaction z'abakunzi b'Inzira y'umusaraba, tunabahumuriza, tunababwira ku bintu bagenda babona bumva badasobanukiwe. Gusa mbere yuko tutangira kubivugaho na mbere yuko tubigeraho, reka ngusabe wowe ukurikira Bimiri Satin Empire kugenda ugakurikirana filime yacu yitwa My Evil Sister-in-Law, itambuka hano kuri ino channel yacu. Ugereho udusure, uyirebe, uduhereze comment, utubwire ibyo twahindura, utugire n'inama y'uko wumva story twakoze twayihinduramo. Nkomeje kubashimira abantu banjye bankurikirana ahantu hose mba ndi, cyane abakunzi banjye from La Vie. Ndabizi munkurikiye cyane, munkurikira ahantu hose. Ndabakunda cyane, urukundo mugenda mungaragariza, n'abandi benshi mugiye mutandukanye
mwagiye mutumenya hano kuri Bimiri, abo twabanye kuri Bimiri 13 TV, tukaba turi kumwe na n'ubu ngubu kuri Bimiri 13 Empire, ndabakunda cyane. So filime Inzira y'umusaraba isa nkaho igikomeje kubabaza abatari bake, ikomeje kubabaza abakunzi bayo, bavuga ati ibyo twari twiteze si byo turi kubona. Twari twiteze ko mushiki wa Cyusa aza akatuzanira ikimenyetso, tubona mushiki wa Cyusa aje twarishimye cyane. Abyo ni byo tugenda tureba muri comment ati, ariko aho amajije kuzira ibintu twakomeje kubona bikomeza gucangana, agera naho agaragaza ikimenyetso mu rugo kwa Cyusa, bakabibona ko ikimenyetso koko gihari. Ikimenyetso turakibona, cyari ikintu bisharuye ku kuguru kw'iburyo, mushiki wa Cyusa na Iribagiza bisharuyeho kera, barangiza bagatwika. Icyo kimenyetso cyaragaragaye, twumva ko mama Isimbi na Fabiola bagiye guseba, gusa birangira batubwiye ati reka umwanzuro wa nyuma ufatwe na Cyusa. Ibintu n'umundi twumvaga ko Cyusa nawe nyuma yo kumenya Iribagiza abanyako mbere twajyaga tubona ukuntu Cyusa buriya yiyumvamo Iribagiza kurusha n'ukuntu yiyumvaga Isimbi. Ibintu birongera biradubarara, ntuza Fabiola aba aroze nde Cyusa. Ibintu byababaje abantu benshi, ari gusanga muri comment abantu bavuga ati ngiye ino filime ngo ndayiretse, ngo ngiye niba mwamfataga ngo nk'umukunzi w'Inzira y'umusaraba ngo ngubu munkuremo. Abandi bakandika ati nge nzagaruka finali yabonetse. Comment nyinshi cyane zigenda zirwanya ko Inzira y'umusaraba yakomeza. Ariko se guys, ko tubizi bavuga ngo akaryoshye ntigahora mwitama, ko nejo wundi wasanga n'ubundi irangiye ugasanga barababaye, baravuze ati muduhereze indi filime. Ya filime ni nziza cyane kandi koko nkuko twagiye tubivuga yiswe Inzira y'umusaraba. Kuba rero bavuga ngo irangire, buriya filime ni story yigisha, ni filime ni story itanga inama ku bantu. Kuba rero igikomeje biriya ni ibintu bibaho. Hari igihe mu buzima dukora ibintu tukabona ko ibintu twakoze byabaye success, gusa ejo n'ejo bundi ukongera ugasanga bya failings. Rero ni isomo ry'ubuzima ryiza cyane ryerekana ko burya today you can stand but tomorrow you can fall. Rero ntibivuze ngo kuba twabonye ko ibintu byari byageze ku musozo kidobya zibaho, ntago rero byabuza ko kidobya igaruka, ibintu bikongera bigasubira rudubi. Ririya ni isomo rikomeye cyane, ni ukwerekana ko burya buri wese afite intambara arwana hano ku isi. Bitwereka ko nubwo Iribagiza nyuma yo kubona ko bamumenye we wa nyawe, agikomeje kugorwa n'ubuzima bw'uko Cyusa atari kumukunda bitewe n'uburozi bamaye, gusa ntago ari kwerekana ko nyine yacitse intege. aracyakomeza nyine guhagarara nk'umukobwa Iribagiza. Ntabwo Iribagiza yigeze acika intege, ntabwo Iribagiza yigeze avuga ati ndafailinze noneho let me give up, kuko we yemera ko kuri gutsinda. Kandi koko nibyo mu buzima kuri kuratsinda. Nta na rimwe umuntu ufite ukuri yigeze atsindwa, cyangwa ngo uba ufite ukuri nurangiza ufailinge mu bintu byawe byose waba ukora. Rero ntago wavuga ngo ifilime Inzira y'umusaraba ihagarare, cyane ko ariyo filime kuri ubu ngubu twavuga ko iyoboye izindi mu niyo filime ikurikirwa cyane mu Rwanda, bitewe nuko ari filime ifite inyigisho. Ntago twavuga ngo ikintu kiza dufite aka kanya tugihombe, hoya guys, ahubwo twishimire ko bakomeza kuduhereza ibyo bintu bitunezeza, tukavuga ngo ejo n'ejo bundi ahubwo murazana ikindi gice ryari, kuko buri gice cyose gisohotse hari inama tugikuramo. Buri kantu kose bakina hari isomo baba bari kugenda batwigisha. Niyo mpamvu ntago wakabaye uri umukunzi w'Inzira y'umusaraba nurangiza ngo winubire filime uvuge ngo ngiye ngo ndayirambiwe, ngo ngiye Inzira y'umusaraba ngo ndayirambiwe, ngo ngiye Inzira y'umusaraba ndayirambiwe, ngo bazane ngizi. Dufite filime nyinshi zigiye zitandukanye, nkuko mugenda mubibona ari filime nyinshi zigenda zitambuka imbere yuko Inzira y'umusaraba yenda gutangira. Hari filime nyinshi bagenda banyuzaho, ushobora kujya ukareba Inzira y'umusaraba ejo ukanahindura ukajya kureba izindi. Rero wakabaye ahubwo nk'umukunzi w'Inzira y'umusaraba ukomeza gushigikira ko filime ikomeza, aho kuvuga ngo filime irangire.
irarangira gute se kandi dufite abakunzi bayo benshi bayikurikira? Irarangira gute se kandi tugifite ubutumwa bwinshi dushaka kugenda tugaragariza abantu? Irarangira gute se kandi hari inama zikirimo dushaka kumininga? Burya nimba uhaye title ikintu ugomba no kwereka abantu ese title nahaye iki kintu what it means. Nimba navuze ngo ni inzira y'umusaraba, ntago inzira y'umusaraba buriya ni inzira ndende, buriya inzira urugendo rw'inzira y'umusaraba mushobora kubyumva cyane cyane kwa Kristo. Ntago urugendo rujya mu ijuru ari urugendo rugufi, ntago tuzagenda ngo tudenge ejo buke tube twageze mu ijuru. Tuzahura n'ibitugora byinshi, tuzastrugglinga, tuzababara, tuzarira, ejo tuzasuccessinga, tubone ko tumaze ushobora kumara icyumweru ugenda muri urwo rugendo ukabona ko ibintu ari success, ejo bikongera bikaba kidobye. Niyo mpamvu filime yitwa Inzira y'umusaraba. Ntago twakabaye tuyinubira tuvuge ngo irangire, ahubwo nibakomeze batwereke ibintu byinshi, kuko hari ikintu ushobora kurebamo today ejo nawe ukaba wahura nacyo. Reka nongere nshimire abakunzi bacu, abakunzi ba filime Inzira y'umusaraba bayikurikirana umunsi ku munsi kandi bagishyigikiye ko ikomeza. Burya ntago twakinubira ko nyine irangira ngo iveho, cyane ko inarangiye tuvuga ati ngo akaryoshye ntigahora mwitama. Nyine sinzi what people needs. Guys, ndabakunda njyewe bagenda nkurikirana abakunzi b'Inzira y'umusaraba cyane cyane ko abakunzi bayo nanjye ari n'abakunzi banje. Niyo mpamvu ngerageza kubegera nkagenda ndeba nyine ibintu baba bagiye bavugaho, ibyifuzo baba bafite, and then nkavuga nti what can we change, what can we do for them, nyine tukanabadivisinga. Ndabakunda cyane, ongera ukore subscribe hano kuri Bigiye 13 Empire. Abari inkunga ikomeye cyane duteye, ubundi ujye ubona notification y'ibintu byose tugenda twaploadinga ho. Ndabakunda cyane. Reka tujye dukomeza tuhurira kuri filime Inzira y'umusaraba, tunahurira hano muri comment mutubwira ibyo twazavugaho ubutaha n'ikindi kintu gishyashya mwifuza kumenya ku Inzira y'umusaraba tukakibabwira. Murakoze cyane, ngiye turi kumwe ni Bigiye. Ndabakunda, mbashishikariza kureba filime yanjye iri gucana kuri Bigiye 13 yitwa My Evil. Ko mushiki wa Cyusa aza akatuzanira ikimenyetso, tubona mushiki wa Cyusa aje twarishimye cyane. Abyo ni byo tugenda tureba muri comment. Cyari ikintu bisharuye ku kuguru kw'iburyo, mushiki wa Cyusa na Iribagiza bisharuyeho kera barangiza bagatwika. Icyo kimenyetso cyaragaragaye, twumva ko mama Isimbi na Fabiola bagiye guseba. Ririya ni isomo rikomeye cyane, ni ukwerekana ko burya buri wese afite intambara arwana hano ku isi, bitwereka. Hey fellows, welcome back to my YouTube channel. Ni Bigiye nkuko musanzwe mubimenyereye. Iyi ni Bigiye 13 Empire. Ndabakunda cyane murabizi kandi mbahoza ku mutima. Aba diaspora badukurikirana bari mu bice by'ibindi bihugu bigiye bitandukanye, namwe turabakunda cyane. Imana igenda ikomeza kubafasha ko namwe muradufasha cyane. Tugarutse nanone ku Nzira y'umusaraba. Uyu munsi nta gice runaka turi bugende tuvugaho, ahubwo tugiye kuvuga kuri reaction z'abakunzi b'Inzira y'umusaraba, tunabahumuriza, tunababwira ku bintu bagenda babona bumva badasobanukiwe. Gusa mbere yuko tutangira kubivugaho na mbere yuko tubigeraho, reka ngusabe wowe ukurikira Bigiye 13 Empire kugenda ugakurikirana filime yacu yitwa My Evil Sister-in-Law itambuka hano kuri ino channel yacu. Ugereho udusure, uyirebe, uduhereze comment, utubwire ibyo twahindura, utugire n'inama yuko wumva story twakoze twayihinduramo. Nkomeje kubashimira abantu banje bankurikirana ahantu hose mba ndi, cyane cyane abakunzi banje from la vie. Ndabizi munkurikiye cyane, munkurikira ahantu hose. Ndabakunda cyane, urukundo mugenda mungaragariza, n'abandi benshi mugiye mutandukanye bagiye mutumenya hano kuri Bigiye. Abo twabanye kuri Bigiye 13 TV tukaba turi kumwe na n'ubu ngubu kuri Bigiye 13 Empire. Ndabakunda cyane. So filime Inzira y'umusaraba isa nkaho igikomeje kubabaza abatari bake, ikomeje kubabaza abakunzi bayo, bavuga ati ibyo twari twiteze si byo turi kubona. Twari twiteze ko mushiki wa Cyusa aza akatuzanira ikimenyetso, tubona mushiki wa Cyusa araje
aje twarishimye cyane. Abyo ni byo tugenda tureba muri comment ati ariko aho amajije kuzira ibintu twakomeje kubona bikomeza gucangana, agera naho agaragaza ikimenyetso mu rugo kwa Cyusa bakabibona ko ikimenyetso koko gihari. Ikimenyetso turakibona, cyari ikintu bisharuye ku kuguru kw'iburyo, mushiki wa Cyusa na Iribagiza bisharuyeho kera barangiza bagatwika. Icyo kimenyetso cyaragaragaye, twumva ko mama Isimbi na Fabiola bagiye guseba. Gusa birangira batubwiye ati reka umwanzuro wa nyuma ufatwe na Cyusa. Ibintu n'ubundi twumvaga ko Cyusa nawe nyuma yo kumenya Iribagiza abanyako mbere twajyaga tubona ukuntu Cyusa buriya yiyumvamo Iribagiza kurusha n'ukuntu yiyumvagamo Isimbi. Ibintu birongera biradubarara, ntuza Fabiola aba arozende Cyusa. Ibintu byababaje abantu benshi, ari gusanga muri comment abantu bavuga ati ngiye ino filme ngo ndayiretse, ngo ngiye nimba mwamfataga ngo nk'umukunzi w'Inzira y'umusaraba ngo ngubu munkuremo. Abandi bakandika ati ngiye nzagaruka finali yabonetse. Comment nyinshi cyane zigenda zirwanya ko Inzira y'umusaraba yakomeza. Ariko se guys, ko tubizi bavuga ngo akaryoshye ntigahora mwitama, ko nejo wundi wasanga n'ubundi irangiye ugasanga barababaye, baravuze ati muduhereze indi filme. Ya filme ni nziza cyane kandi koko nkuko twagiye tubivuga yiswe Inzira y'umusaraba. Kuba rero bavuga ngo irangire, buriya filme ni story yigisha, ni filme ni story itanga inama ku bantu. Kuba rero igikomeje ibira ni ibintu bibaho. Hari igihe mu buzima dukora ibintu tukabona ko ibintu twakoze affect byabaye success, gusa ejo nejo bundi ukongera ugasanga bya failings. Rero ni isomo ry'ubuzima ryiza cyane ryerekana ko burya today you can stand but tomorrow you can fall. Rero ntibivuze ngo kuba twabonye ko ibintu byari byageze ku musozo kidobya zibaho, ntago rero byabuza ko kidobya igaruka ibintu bikongera bigasubira rudubi. Ririya ni isomo rikomeye cyane, ni isomo rikomeye cyane. Ni ukwerekana ko burya buri wese afite intambara arwana hano ku isi, buri wese afite intambara arwana hano ku isi. Bitwereka ko nubwo Iribagiza nyuma yo kubona ko bamumenye we wanyawe agikomeje kugorwa n'ubuzima bw'uko Cyusa atari kumukunda bitewe n'uburozi bamaye, gusa ntago ari kwerekana ko nyine yacitse intege. Aracyakomeza nyine guhagarara nk'umukobwa Iribagiza. Ntabwo Iribagiza yigeze acika intege, ntabwo Iribagiza yigeze avuga ati ndafailinze noneho let me give up, kuko we yemera ko ukuri gutsinda. Kandi koko nibyo mu buzima ukuri kuratsinda. Nta na rimwe umuntu ufite ukuri yigeze atsindwa, cyangwa ngo uba ufite ukuri nurangiza ufailinge mu bintu byawe byose waba ukora. Rero ntago wavuga ngo ifilime Inzira y'umusaraba ihagarare, cyane ko ariyo filime kuri ubu ngubu twavuga ko iyoboye izindi mu niyo filime ikurikirwa cyane mu Rwanda bitewe nuko ari filime ifite inyigisho. Ntago twavuga ngo ikintu kiza dufite aka kanya tugihombe, hoya guys, ahubwo twishimire ko bakomeza kuduhereza ibyo bintu bitunezeza, tukavuga ngo ejo nejo mundi ahubwo murazana ikindi gice ryari, kuko buri gice cyose gisohotse hari inama tugikuramo. Buri kantu kose bakina hari isomo baba bari kugenda batwigisha. Niyo mpamvu ntago wakabaye uri umukunzi w'Inzira y'umusaraba nurangiza ngo winubire filime uvuge ngo ngiye ngo ndayirambiwe, ngo ngiye Inzira y'umusaraba ngo ndayirambiwe, sorry, ngo ngiye Inzira y'umusaraba ndayirambiwe, ngo bazane ngizi. Dufite filime nyinshi zigiye zitandukanye, nkuko mugenda bibona ari filime nyinshi zigenda zitambuka imbere yuko Inzira y'umusaraba yenda gutangira. Hari filime nyinshi bagenda banyuzaho, ushobora kujya ukareba Inzira y'umusaraba ejo ukanahindura ukajya kureba izindi. Rero wakabaye ahubwo nk'umukunzi w'Inzira y'umusaraba ukomeza gushigikira ko filime ikomeza, aho kuvuga ngo filime irangire. Irarangira gute se kandi dufite abakunzi bayo benshi bayikurikira? Irarangira gute se kandi tugifite ubutumwa bwinshi dushaka kugenda tugaragariza abantu? Irarangira gute se kandi hari inama zikirimo dushaka kumininga? Burya nimba uhaye title ikintu ugomba no kwereka abantu ese title nahaye iki kintu what it means. Nimba navuze ngo ni Inzira y'umusaraba, ntago Inzira y'umusaraba buriya ni inzira ndende. Buriya urugendo rw'Inzira y'umusaraba mushobora kubyumva cyane cyane kwa Kristo
ntago urugendo rujya mu ijuru ari urugendo rugufi, ntago tuzagenda ngo tudenge ejo buke tube twageze mu ijuru. Tuzahura n'ibitugora byinshi, tuzastrugglinga, tuzababara, tuzarira, ejo tuzasuccessinga, tubone ko tumaze like ushobora kumara icyumweru ugenda muri urwo rugendo tukabona ko ibintu ari success, ejo bikongera bikaba kidobye. Niyo mpamvu filime yitwa Inzira y'umusaraba. Ntago twakabaye tuyinubira tuvuge ngo irangire, ahubwo nibakomeze batwereke ibintu byinshi, kuko hari ikintu ushobora kurebamo today ejo nawe ukaba wahura nacyo. Reka nongere nshimire abakunzi bacu, abakunzi ba filime Inzira y'umusaraba bayikurikirana umunsi ku munsi kandi bagishyigikiye ko ikomeza. Burya ntago twakinubira ko nyine irangira ngo iveho, cyane ko inarangiye tuvuga ati ngo akaryoshye ntigahora mwitama, nyine sinzi what people needs. Guys, ndabakunda njyewe bagenda nkurikirana abakunzi b'Inzira y'umusaraba cyane cyane ko abakunzi bayo nanjye ari n'abakunzi banje. Niyo mpamvu ngerageza kubegera nkagenda ndeba nyine ibintu baba bagiye bavugaho, ibyifuzo baba bafite, and then nkavuga nti what can we change, what can we do for them, nyine tukanabadivisinga. Ndabakunda cyane, ongera ukore subscribe hano kuri B13 Empire, abari inkunga ikomeye cyane uduteye, ubundi ujye ubona notification y'ibintu byose tugenda twaploadinga ho. Ndabakunda cyane, reka tujye dukomeza tuhurira kuri filime Inzira y'umusaraba, tunahurira hano muri comment mutubwira ibyo twazavugaho ubutaha n'ikindi kintu gishyashya mwifuza kumenya ku Nzira y'umusaraba tukakibabwira. Murakoze cyane, ngiye turi kumwe ni Bimiri, ndabakunda, mbashishikariza kureba filime yanjye iri gucana kuri Bimiri 13 yitwa My Evil Sister in Law. Bye bye.